Kubera iki abakobwa b'iki gihe bavanga umukobwa ubyaye rimwe ngo n'umukobwa ubyaye rimwe aba akiri isugi? Buriya muba mushingiye kuki? Kuko ahantu haciye umwana, urumva nawe ntabwo wabura isugi, sibyo? Iyo umuntu yabyaye kamemu, tayari aba yamaze kwitwa umugore. Buriya ntabwo nyara kamera hasi, kamera ba. Ibyo nubishobora, biriya ntabwo bigaragara neza. Mbikupe se? Ntabwo nyara, ntabwo nyara. Njye nanjye nzi ubwenge. Ayo majwi nayo ahangaha reka gikureho. Mbese kumbaza ibyo ngibyo uvuze ngo iki? Ntabwo nyara. Nyara. Nk'ubu ngubu ngiye nkozeho nkasanga iyo mishinga urayifite kandi wanze ko tubiganira. Mbese kubiganira, mbese umuntu byose by'ukuri. Cameraman wari wayikuyeho cyangwa ntiwayikuyeho? Noneho wanze ko tubishyira mu kiganiro, sawa. Sérieuse, ntabwo muri kubyumva. Nidusoza umbabarire nkoreho iyo poromosiyo, urayima. Ndayiguha. Cameraman wagize koko tugatangira. Ariko nk'umugore wabyaye kamemu, uri umuntu w'umugabo nawe usanzwe aryamana n'abagore benshi, byanze bikunze wamenya ko umuntu ari umukobwa ari isugi cyangwa se atari isugi. Bitewe n'iki? Ni cya gihe muzaryamana ukumva nturi guhatiriza. Byita ko- Gusa nta muntu yahatiriza. Njye ntabwo wahatiriza, njye narabyaye rega. Ubwo umuntu bita byijyana. Birijyana tu. Gusa amabya ntiyatebera. Ashobora no kujyamo. Tonde mbare. Bara, nta kibazo. Sibyo? Ndakurindira. Tonde, oya, reka mbare, ndavugisha ukuri. Oya, uretse nimushyire Ah, birasaba équation, mumumpere mathématique. Oya, kuko nko muri 2019, karama watuma mva mu kiganiro. Hari abantu wenda bakunda posture yo kunama. Nyine kunama gute se? Urugero? Urugero, kunama, urumva ntabwo uri kubyumva neza. Haguruka ubinyereke. Mbese nko Haguruka ubinyereke. Nyine. Wamanuka gute? Ugahaguruka gutya. Okay, aha, oya, unamureba ruguru nibwo mbasha kubisobanukirwa neza uburyo icyo giceri ushobora kugitora, uburyo ushobora gutora icyo giceri. Aha, twagiye, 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 twagiye. Ukamanuka gutya, ugatora igiceri. Oya, ndagira ngo umanuke, mbabarira bwa nyuma, kugira ngo wenda n'abadukurikira babibone neza yuko Ubona ukuntu wamanuka. Orupa azi gutora igiceri. Ubona ukuntu Gutya, gutya, turateganya. Ngaho rero inyuma utore igiceri, turebe niba koko azi gutora igiceri. Mwa bagabo mwe, buriya azi gutora igiceri. Kuva navuka naryamanye n'abakobwa 12. Urakoze. Gusa Kabisa. Baryohereje ni batatu. Abakubihirije ni icyenda. Nuko. Audio Jungle. Let me greet every person where you stay on this time. Uyu nguyu ni Umutako TV, reka tugushimire wowe tubana mu buzima bwa buri munsi. Ngira ngo rero murabibona ko ibintu bimeze neza imbere ya kamera z'Umutako TV. Ibintu ni amahoro cyane. Turi kumwe n'umukobwa hariya, niba navuga ngo nyiramabengeza, sinzi ukuntu nabivuga, ariko turi kumwe n'umukobwa uteye ubusambo. Ngira ngo ibintu ntabwo biri buze koroha. Reka tugushimire rero wowe. Mwibutse wowe utarakora subscribe, wibuke gukora subscribe, like, comment and share. Njye mugiye kubana ni MC Set. Sister, amakuru yawe? Ni meza. Ufite uburakari? Oya, nta burakari mfite. Ninde Njye mba wakurakaje? ndi kuru buri gihe cyose. Mu kanwa heza ukanga kwerekana gutyo. Njye mba ndi kuru buri igihe cyose. Tangira wibwira abantu badukurikiye. Njye nitwa Nyirandayiragije Oropa. Nyiranda? Yiragije Oropa. Nyirandayiragije Orupa. Yego. Orupa, amakuru imizi? Ni meza. Umeze neza ariko? Meze neza, nta kibazo. Cameraman, wadufashije ukamanura hepfo ku bibero. Ubu urabona uyu muntu koko wagotwa cyangwa uba wagotse? Uba wagoswe. Orupa, amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi ni meza, usibye ibya korona, ariko korona izarangira. Tureka tubyite ko izarangira, ntacyo. Buri muntu wese tuganira anganiriza ibintu bijyanye na korona, ni ukubera iki? Korona urabona, ewana, yaduciye, nabyita kuduca umugongo. Korona, uko ibintu byagendaga mbere ya korona ntabwo ariko bikigenda. Niyo mpamvu tugomba kubana ibya korona, ariko korona izashyira irangire tu, nta mvura idahita. Yego. Orupa akomana si ubu ugiye kutuganiriza gute ko njye hari byinshi ndi bukubaze? Nta kibazo, mbaza, I'm ready. Uransubiza? Yeah. Orupa ni mu ntoki? Orupa ni umufille, nabyita nk'umumama cyangwa se fille-mère. Mfite umwana umwe w'umukobwa, mba hano mu mujyi wa Kigali, nkaba nkora akazi, sinavuga ngo ni akazi gahoraho, aho mbonye ikiraka ndatera nyine, ndakora. Nyafite nanjye waza ukagitera? Oya. Byaterwa n'akazi ako ariko. Nyine ni ikihe kiraka nawe ujya ubona ukabasha kuba wagikora? Mbese njyewe nize ubundi computer science, ariko n'akazi wenda nk'umuntu ambwiye ati ngwino umfashe gutya, computer bimeze gutya, nagenda nta kibazo. Maintaining, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kompiyuta y'umubiri wanjye ibaye itameze neza, hari icyo wamfasha? Nagufasha, nta kibazo. Hano hari icyo wamfasha? Nta kigufasha. Hano? Naho ni computer, ahantu hitwa computer hose nagufasha. Ni kompiyuta y'umubiri. Yeah. Turi kumwe na Orpa, tugiye kuganira nawe. Uyu ni Umutako TV, ntucikwe. Nizere ko dutangiranye ikiganiro turaza kugisozanya. Orpa amaze kutwibwira, atubwiye rwose amazina ye. Shani ni akana keza, urebye umukobwa uvuga amazina yose biba hake, gaseka neza mu maso, ahubwo nta n'umuntu wamenya ko wabyaye. Urabona ndi umwana mutoto. Kubera icyo abakobwa b'iki gihe bavanga umukobwa ubyaye rimwe, ngo n'umukobwa ubyaye rimwe aba akiri isugi, buriya muba mushingiye ku ki? Sha, ntabwo njyewe navuga ko wenda yaba ari isugi permanent, kuko ahantu haciye umwana urumva nawe ntabwo waba uri isugi, sibyo? Nyine iyo umuntu yabyaye kameme tayari aba yamaze kwitwa umugore, ariko iyo umuntu atarabyara ushatse wamwita umukobwa, kuko nta cyerekana yuko yaba ari umugore. Niyo yaba yaryamanye n'abagabo runaka, wenda niyo baba 10 cya 20, nta cyerekana yuko yaba yarabaye umugore. Ariko ikintu cyerekana ko umuntu ari umugore ni uko yabyaye. Nta mukobwa ushobora kuba atarabyara kandi akaba arusha ubugore uwabyaye? Yego, birumvikana, ariko ikintu nanone ntabwo wareba uwo mukobwa wenda utarabyara ko yaba ari umugore utarabibonye cyangwa se udafite ikizibiti. Ikizibiti uri kumva, uri kucyumva? Ikizibiti rero cy'ukuntu umuntu yaba ari umugore ni uko yaba yarabyaye. Ni iki gishobora kwerekana yuko wa wundi utarabyaye atandukanira he n'uwabyaye muri ubwo bugore? Bitandukanira he? Umusore cyangwa umugabo ashobora kubibonera hehe? Buriya hari nk'umugabo ushobora kuryamana n'umukobwa wabyaye n'utarabyaye, akabasha kumenya ngo uyu yarabyaye cyangwa ntiyabyaye? Oya, wenda hari abagabo benshi bavuga ngo wenda kuba umukobwa ari isugi ni kwa guhatiriza aryamanye nawe, wenda nicyo gishobora kubagaragariza ko ari isugi, sibyo? Ariko nk'umugore wabyaye kamemu uri umuntu w'umugabo nawe usanzwe aryamana n'abagore benshi, byanze bikunze wamenya ko umuntu ari umukobwa ari isugi cyangwa se atari isugi. Bitewe n'iki? Ni cya gihe muzaryamana ukumva nturi guhatiriza. Guhatiriza, uri kumva icyo nshatse kuvuga? Ndi kubyumva. Yego, cya gihe uri guhatiriza azaba ari isugi byanze bikunze. Noneho cya gihe uhise ugenda nyine tu, ntabwo nabyita ko Gusa nta muntu yahatiriza. Njye ntabwo wahatiriza, njye narabyaye rega. Ubwo umuntu bita byijyana. Birijyana tu. Gusa amabya ntiyatebera. Ashobora no kujyamo kwa kundi bavuga ngo wajyamo wese. Ntabwo urumva nk'abakobwa ko ngo uriya mukobwa wajyamo wese. Ariko Wenda bitewe sinavuga ko n'ukuntu njyewe nangana wajyamo- n'umuntu ashobora kujyamo wamugana akibura. Nkacira udukweto muri. Yiyubashye. Turi kumwe na Orpa, turimo kuganira. Ni umukobwa ni umufille-mère, yatubwiye ko ari umufille-mère. Ni umufille-mère ariko ukigaragara ko akiri mutoya, ushobora no kubona koko ukaba utakimagina ko yabyaye. Orpa, Oui. nuko se ko watubwiye ko wabyaye, umufille-mère, ni nka gute wafata umugabo wawe? Ndamutse wenda turi kumwe, njyewe ikintu cya mbere cyatuma nereka umugabo wanjye ko turi kumwe, mbese nkamufata neza, ni ukuba wenda icya mbere na mbere kumwubaha. Njyewe nabanza nkubaha umugabo wanjye. Ikintu kizemeza ko mwubashye, kuba ntamusebya, kuba naba ndi kumwe n'abandi nkamuvuga mu bandi, nicyo gihe shishema umugabo muri kumwe. Wenda uteranye n'umuryango runaka cyangwa se n'inshuti ze cyangwa n'inshuti zawe, ukaba wamuperezanta mu nshuti zawe, nacyo kimuhesha ishema. Ikindi, wenda kuba ntamusebya ngo nkore nk'ibintu bitandukanye n'ibyo akunda. Umugabo ashobora kukubwira ati: "Ngewe wenda ni urugero nkunda umukobwa wambaye gutya na gutya, ntawe nkunda umukobwa wambaye gutya na gutya." Icyo kintu nacyo cyubahisha umugabo. Niba wenda ufite uwo muchéri mwenda kubana, akakubwira ati: "Ngewe nkunda umukobwa wambaye ikanzu igera hasi," tayari uyambare kuko ari cyo akunda. Mbese ikintu cyatuma numva nubashye umugabo wanjye, nicyo kintu nashyira imbere gituma mufata neza. Okay, aho ngaho uri mu mico umugabo ashobora kuba akunda cyangwa se umuchéri wawe imico yaba akunda. Ni byiza cyane kuba udusobanuriye. Naho ibyiyumviro by'urukundo bya nyabyo, ni buryo ki ushobora kuba wamushimisha? Ego, mu myambarire, mu kumwubahisha, byose byose wagiye ubivuga. Ariko se mu byiyumviro bishobora no gutuma umuchéri wataguca inyuma, bishobora gutuma avuga ati: "Reka reka," yabona n'undi mukobwa akumva nta mwanya afite wo kumureba, ni buryo ki wamushimisha? Ya, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Ni igiki se? Njyewe ukuntu namushimira, Nyine icyo yawumvishe nshaka kuvuga ni igiki? Mu bikorwa muri make. Ibihe bikorwa se? Dufite ibikorwa, abantu bagira ibikorwa byinshi bitandukanye: ibikorwa by'ubucuruzi, ibikorwa byo kwiteza imbere. Oya, Icyo wowe wumvishe ni igiki? Ya, njyewe ikintu ushaka kuvuga, tujye tuvuga inka mu mazina yazo, sibyo? Nukoma urusyo ukome n'ingasire. Okay. Ya. Harahiye. Hadashya. Njyewe ikintu nshaka numvise ushaka nko kuvuga, kumushimisha mu bijyanye n'ibyo bintu nyine byo mu buriri, sinzi ibiki. Njyewe ukuntu numva umugabo wanjye namushimisha nkanamwubahisha ku buryo n'ahandi hose yazajya atazakenera n'undi mukobwa. Ibijyanye no mu buriri se by'ibiki? Hari ukuntu urimo kubica ku ruhande. Kurya, oya, urumva turi abantu bakuru. Kumva niba mfite umuchéri, ntabwo mufite ngo ngire umutako hariya ngo indabyo, sinzi ibiki. Hari amavaze mu gihugu wafata ugatereka hariya akazajya atambuka Niba ari akareba. ukuzamura, akuzamure. Niba Ewana. Niba ari ukuzamura, zamura. Niba ari ukumanura, manura. Niba ari ukunama, unama. Ya, icyo umugabo yifuza ukimuhe nk'uko acyifuza. Si ubwo wunamye ukamusurira nka Ntabwo Justine? bibaho. Icyo gihe umusuzi uyisiga hirya. Justina ngo yarunamye asurira Korode. Nabo ndabasuhuje, narabyumvisha nimwe mwivamo. Twagiye mu buryo ushobora kumushimisha, turi ahantu heza. Uvuze mu kunama, uvuze mu kumanuka, ariko wambwiye yuko uvuze inka zivuga mu mazina yazo. Uko kunama ni nko kuhe? Muri nko gukora nk'imibonano mpuzabitsina, wenda kunama, hari abantu wenda bakunda posture yo kunama. Nyine kunama gute se? Urugero? Urugero, kunama, urumva ntabwo uri kubyumva neza. Haguruka ubinyereke. Mbese nko Haguruka ubinyereke. Nyine. Kuko ngenda abona Orupa arimo kutubeshya. Orupa arimo kuvuga ibintu abica ku ruhande, ngo kunama, ngo kumanuka. Uko kumanuka niko ushaka akambwira. Uko kunama abinyereke cyangwa bivuge neza, bisobanure. Turunama mu buhe buryo? Icyo Cameraman. nshatse kuvuga, ntago ni urugero, ntago ufite akarima k'igikoni nk'iwawe cyangwa se Yego, aha, ego. Uri nko guca nk'imboga, ntabwo wunama? Cyangwa se ni urugero, nta giceri hasi, ntabwo wunama ugiye kugitora se? Nibyo nshaka kuvuga, kunama. Unama fresh. Yeah. Cyangwa fata amano. Oh, uzi no gufata amano? Yego, gufata amano, uri kubyumva meaning yabyo? Bivuze ngo wa mukobwa ntashaka kubivuga, ngo ahubwo ngo uburyo yama umugabo we, ngo yafata igiceri, yatora igiceri, ahubwo yo yararenze wandaya. Oya, ntabwo ari uburaya, ni ibintu bibaho Ntabwo mu buzima. ngututse, nawe ndi kuganira. Oya, ni n'ibintu bibaho mu buzima busanzwe. Uwaguseka yaba yigiza nkana. Nta n'indaya isa nkawe, ubwo se yabikurahe? Niyo yaba. Ndayisanga hari nk'indaya, indaya, Imana imbabarire n'abaduteze amatwi badukurikirana batababarire, ariko hari nk'abakobwa usanga bicuruza, ugasanga izuru rimwe ryaracitse, ndabeshya kamerama, iryinyo ryavuyemo, ariko noneho ureba no guseka, ariko mana. Nuko mu kumanuka se wamanuka ute? Neza se, ntabwo uri Gute se? kubyumva? Nyine sobanura buryo ki ushobora kuba wamanukamo. Ukamanuka gahoro gahoro, apana ibintu byo guhita niba watayicara hasi ngo uhite umanuka ufate gutya, never. Ndagira ngo wenda unyereke uko kumanuka ni mu buhe buryo, wamanuka gute? Ugahaguruka gutya. Okay, aha, oya, unamureba ruguru, nibwo mbasha kubisobanukirwa neza uburyo icyo giceri ushobora kugitora, uburyo ushobora gutora icyo giceri. Aha, twagiye, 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 twagiye. Ukamanuka gutya, ugatora igiceri. Oya, ndagira ngo umanuke, mbabarira bwa nyuma, kugira ngo wenda n'abadukurikira babibone neza yuko Ubona ukuntu wamanuka? Orupa azi gutora igiceri. Ubona ukuntu? Gutya, gutya, turateganye. Ngaho rero inyuma utore igiceri, turebe niba ako kazi gutora igiceri. Mwa bagabo mwe, buriya azi gutora igiceri, wa mukobwa azi gutora igiceri. Ariko mana, umva, noneho ngewe nakuvuza nuko najya mbigenderamo. Ibyo Turacyari ni kumwe na ibishatse kuvuga ko turacyari kumwe na Orpa, turimo kuganiraho ibintu byinshi cyane, ariko naho twagiye naho twavuye, turacyari hagati no hagati, turi kuganira ku bisanzwe. Urebye Orpa, ubwo se utoye igiceri ntakurindire umutekano neza nk'umuntu uri gutora igiceri? Icyo gihe babyita wenda guta inshingano. Yeah. Wenda niba mwari muvuganye ko ugiye gutora igiceri ataye, nawe ugatangira ngo sinzi ibiki, uri umugabo nyine, ugatangira ukicisha hirya no hino, icyo gihe ntabwo aba yujuje inshingano ze nk'umugabo. Yeah. Hari abantu twabonye ejo bundi, umusore yari ari mu gikorwa n'umuhungu, twabagezeho batubwiye tugiye gutabara umuhungu, ngo iminota 2 yahise anirukanka, kuko twahageze umuhungu bakiri kumukurura bamusubiza mu nzu, umuhungu akavuza n'induru, byari bikomeye cyane, ngira ngo mwarabibonye, ntabwo byari byoroshye. Umugore yamukura ati: "Ah, ntabwo usubira mu nzu." Umuhungu yagize ubwoba rwose. Wowe rero nk'umuntu wumva yuko ashobora kukwemeza muri icyo gikorwa, yakubita iminota ingahe, cyangwa amasaha angahe, cyangwa amasegonda angahe? Nanone amasaha waba urengereye, sibyo? Nk'abantu natwe turabyumva, wenda nk'iminota nka 30 cyangwa 40. Mirongo? 30 cyangwa 40. Ongera ijwi, mirongo? 30 cyangwa 40. Mirongo Aho itatu. ngaho aba benda yanyemeza njye nkanjye, ariko ni njye uvuze ku giti cyanjye. Yeah. Abakobwa benshi bakunda kumbwira ngo ni isaha cyangwa isaha n'igice. Bigaragara ko wowe wahisemo iyo minota, cyangwa iyo minota ko ariyo kunyura 30 cyangwa 40, kandi wowe ukaba ukunda kari agapositeri ko gutora igiceri. Mbonye n'inkuru nshyashya, ni ugutora igiceri. Wowe rero byanga byakunda, kuko wahisemo iminota mike, ikibuno cyawe gishobora kuba cyoroshye. Ntawamenya, keretse wenda ukoze ukumva. Nasa nyir'ubwite ntabyo azi? Arabizi cyane, nacyo nanamuhitiyemo mu bandi, si uko ariwe muhungu muri Nyir'ubwite we nyiracyo. Kigali. Mwese ninjye ugikoraho cyangwa ahubwo nk'umuntu? Kamerama nyine ushaka uburyo urabukase, ngaho mbwiza ukuri kamerama. Kanda hantu bukase anyibwire, turakomeza ikiganiro. Mbwira rata, ikibuno cyawe buriya si cyoroshye, man? Kiroroshye. Wewe mbwiza ukuri. Kiroroshye. Wenda nawe Ndabizi. Mikoro nayishyize hasi, ikibuno cyawe ntabwo cyoroshye? Kiroroshye. Ese nk'iyo ugikoze, nk'iyo wenda wowe ugikozeho, uba wumva kimeze gute? Ikibuno cyanjye? Oya, wenda. Gutyo ushobora no Wenda wasanga ushobora no kugumishaho. Njyewe ngikozeho ntabyumva, ariko wenda nk'umugabo iyo agikozeho yabyumva. Njyewe wenda ngikozeho ntabwo nabyumva, ariko wenda nk'umugabo agikozeho yabyumva. Fia, kantu urakazi ni igikuba tumukuraho. Noneho wanze ko tubishyira mu kiganiro. Sawa, tuganire ibisanzwe, turagaruka mu kanya. Uracyafite akabaraga? Chéri, buriya ntabwo nyara. Kamera hasi, kamera bawe. Tumoreho. Ibyo nubishobora, biriya ntabwo bigaragara neza. Mbikupe se? Ntabwo nyara, ntabwo nyara. Njyewe nanjye nzi ubwenge. Ayo majwi ntayo. Ahangaha reka gikureho. Mbese kumbaza ibyo ngibyo uvuze ngo iki? Ntabwo nyara. Nyara. None se? Ntabwo nyara. Umva ibintu muri gukora. Kuki urimo gutinya kubivuga ko kuri kamera? Mu mbabarire, ntabwo mbishaka. Kuki uri gutinya kubivuga kuri kamera? Kandi ubu wasanga waraciye n'imyeyo, ukaba wanze kubimbwira. Rwose twavuganye tujya ku Nyine twavuze ko ibyo tutabivugamo, ariko se nk'ubu wenda turi kuganira mu buzima busanzwe, twizeye ko turaza kubigarukaho. Urumva nk'ubu ngubu urimo kwanga ko tubiganiraho, kandi ni n'ibintu by'umuco, ni n'ibintu bibaho. Nk'ubu ngubu ngiye nkozeho nkasanga iyo mishinga urayifite kandi wanze ko tubiganiraho. Kubiganira nese umuntu byose by'ukuri. Cameraman, wari wayikuyeho cyangwa ntiwayikuyeho? Subizaho kamera. Yize ukuri, ariko bakuyeho kamera. Ntabwo ngenda, ntabwo ibyo bintu. Yajyanye n'ukuntu useka n'uwo munwa, ariko ureba iyo usetse ahantu uhita ugera usanga ari Ibyo byo mbyizi. Ubundi kubabwira muri sérieuse ntabwo muri kubyumva. Nidusoza umbabarire nkoreho iyo poromosiyo, urayima? Ndayiguha. Cameraman, wagize koko tugatangira. Reba ko mikoro yicanye. Iracana. Yego umukobwa, yego umukobwa. Twagiye. Na mushiki wacu Orupa, umukobwa mwiza hariya rwose ku nyogosho ye n'ako gasatsi ako kuki ariko ngo impamvu ngo abakobwa benshi basigaye bakora ibintu byo kwiyogoshesha, ngo umukobwa wiyogoshesha aho ngaho ngo aba aryoshya ibintu mu buriri, ngo kandi ngo aba afite umutwe mwiza cyane, ko nawe mbona umutwe wawe hari ukuntu umeze pe, ngo kuko ngo iyo umugabo amuryamyeho agakora no kuri wa mutwe nyine, nta bintu by'ibisatsi bimubangamira byo gucisha hirya no hino, ngo biba bimeze fresh. Ese wowe buriya ntabwo bijya bikubaho hagati na wa muntu wawe wambwiye? Ya, njyewe ntabwo niyogoshesheje kubera ibyo ngibyo. Nari mfite umusatsi mwinshi, ariko ntabwo niyogoshesheje kubera ngo sinzi ngo umugabo agukozeho, ngo sibyumvira ahantu muri kwe. Uri kumva, njyewe niyogoshesheje ku bwende bwanjye, niba nabyita ubukene nari maze kugira ngo uhite niyogoshesha, ntabwo mbizi nanjye, gusa numvise. Iryo bere ryawe ko ritagaragara nk'iry'umuntu wabyaye, ni uwuhe muti wakoresheje kugira ngo rigume rimeze gutyo? Urabona rihagaze fresh. Ndi kuribona. Ni fresh tu. Ndi kuribona. Oya, njyewe naronkeje. Hari umukobwa ushobora kukwegera ukimajina yakuyemo isutiya, bishobora guporomoka ugasanga ryateza na Kandi sida cyangwa impanuka. ataranabyara. Biva kuki? Menya wenda bituruka nk'ahantu wenda nk'inkomoko y'iwanyu, ntawamenya. Njyewe niko mbikeka. Ariko sha afite ijisho. Orupa, nuko urugendo wararutangiye ukiri umwana, ugera mu bwangavu, uza kubyara, ujya gutwara inda, nibwo bwa mbere wari ubikoze? Oya, naba nkubeshye. Wari warabaye metero? Maîtresse ahubwo. Nubwo yanze kubivuga. Umugabo. Nubwo yanze kubivuga, wa muntu ni maîtresse, ni umwarimu, niyo mpamvu ziriya Maîtresse. style yo gutora igiceri. Nari nabaye maîtresse. Ubwo se wari ubikoze mu bwa kangahe? Ntabwo nzi umubare. Egera mikoro. Wari ubikoze mu bwa kangahe? Sha, ntabwo nzi umubare. Nyine ntabwo navuga ko nagiye kubyara ndi isugi. Ubwo se uwagutenda niyatebeye bwa mbere? Oya, ntabwo yatebeye, ntabwo nari nakaba maîtresse, ariko nari mfite experience yo nkeya. Inyuma gato batubwiye yuko umuntu wabyaye aba ari umugore, ngo ariko n'umukobwa wabikoze inshuro nyinshi n'aba yarabaye nk'umugore. Yego. Kandi utubwiye ko wagiye gusama utazi inshuro wabikoze. Aho niho waba waragiye kubyara uri umugore, utakiri umukobwa? Oya, njyewe icyo navuga nyine, urareba iyo umukobwa akoze cyane cyane cyane, byanze bikunze aba ari umugore. Ni uko nyine umuntu atamubona gutya ngo ahite avuga ngo ni umugore. Umugore abantu muri rusange tuzi ko ari uwabyaye, ariko wa wundi ubikora kenshi cyane nawe nashaka niba mwita mère ajye yituriza, avuga ati sawa, niyo yaba nta mwana afite. Ariko niba warabikoze kenshi, wa mukobwa we, aho uri hose ujye uvuga ati nanjye ndi umumama mu bandi. Nawe wagiye kubyara umumama mu bandi? Oya, ntabwo nabyita gutyo. Kandi wari warabikoze inshuro nyinshi utabara? Nawe ya ntabwo ari izo ntabara, nuko ngiye mu mibare nyine byangora. Mathématique yarananiye, nize math yarananiye, ubu ngubu ntabwo nayishobora. Ni ukuvuga ngo ubaze abantu mwe mwararyamanye mbere yo kubyara ntabwo ari abantu. byakugora? Njyewe naryamanye n'umuntu umwe. Murumva ukuntu ahise ambeshya. N'ubundi se ko wabirangije uva mu busugi, byawe bimeze bite se? Sha, byarangoye. Byakugoye gute rero? Nicyo kintu ngira ngo usobanurire kugira tugere ku musozo w'ikiganiro. Kuko urareba naratinyaga. Numvaga n'umuhungu nsomye nkavuga sha, kunsoma gutya bizu, atamvuga sha, arabirangije, byanze bikunze birarangiye. Kugira ngo rero wa muhungu ajye kugukura muri bwa busugi kandi waratinyaga, mwabitangiye gute? Byaturutse he? Hari ababikorera iyo ngepfo ku iriba mu bigori, hari ababikorera mu bisheke, hari ukubeshya akakwikundisha akajya ati mesera imyenda, ukazashiduka. Mwebwe byaturutse? Sha, byaturutse ku mukobwa w'inshuti yanjye. Twagendanaga ari kumwe n'umuhungu w'inshuti ye, barabikora, nawe bati urabona undi mwana ukuntu bigenda, se wowe wampaye iki n'iki? Birangira nyine bibaye, ariko ntabwo byahise biba ako kanya. Twabikoze nk'inshuro nk'enye. Kuri uwo munsi? Kugira ngo nza gahoro gahoro nyine, urumva n'intinyi byose birimo, no gutinya nyine byose birimo, birangira gutyo nyine. Ariko ngo nta mukobwa wajya basugira umuntu yambaye agakingirizo, nibyo? Shange, yarakambaye, ntabwo ibyo bindi mbizi. Ubwo se ko ubivuze usetse, ntako yambaye? Njyewe ndakeka yarakambaye kuko niko mbyibuka, yego. Urebye neza ubwo se mbere Ndabyibuka. Mbere y'uko ayishyiramo waritegereje, cyangwa kubera ya masoni n'ubwoba Ntabwo washidutse yagezemo? Kuki wabireba se n'isoni umuntu aba afite? Mbese wabwiwe n'iki ko yari akambaye, cyangwa Isoni umuntu aba afite yakweretse ntabwo- kandi yapfunduye ku ruhande asoje igikorwa? Gusa naramwizeraga kuko ntabwo nari mbizi niba yarayambaye, niba atarayambaye, ntabwo mbizi. Nyine upfa kwemera n'isoni n'iki n'iki. Ariko ubu waratinyutse? Umuntu wabyaye kameme naratinyutse. Niyo mpamvu uzi gutora igiceri. Ubu se nk'umugabo wakwemeza, atubwiye ko yakora iminota 40, yakwemeza yabanje kugutoza igiceri? Yakwemeza yabanje kukurya selfie, ngo hari n'ukuntu bakora ngo ak'inyuma. Erega twibijya kure, ngo hari ukuntu bakora ak'inyuma bahagaze, ariko ngo akaguturuka inyuma noneho ngo ariko nawe Bahagaze? Eh. Njyewe ntabwo numva ko byashoboka. Bahagaze se gute? Kubera iki se? Ni ukuvuga ngo muri makeya, ni ukuvuga ngo umukobwa aba ahagaze gutya, ariko noneho ngo agatandaraza, noneho ngo umuhungu akiga. Ntabwo ibyo bibaho, ntabwo ibyo bibaho, barakubeshye. Nese ubwo wabibona gute? Ibyo umukobwa wabibona gute? Nyamara bibaho. Ntabwo bibaho. Yunama gato. Eh, asa nk'uwunama gato. Nk'ugiye gutora harya iki? Igiceri cyangwa se gutotora imboga. Mu murima. Mu karima k'igikoni. Yeah. Ari umugore unyara n'utanyara, ubona ari nde ushobora kuryoshya igikorwa? Unyara niwe ubiryoshye, ariko se nawe urije. Ngo hari akayaga wari nari nkubajije, ari umugore unyara n'utanyara, ninde ushobora kuryoshya igikorwa? Ushobora kukiryoshya n'unyara. Ushobora Kukiryoshya icyo gikorwa n'unyara, kuko urebye akanwa katarimo amacanjwe n'akarimo amacanjwe ntabwo bisa. Cameraman yahoze abihakana, ngira ngo mwumvishe ko orupanyara. Ngaho. Yabibwiye n'icyo? Arahiye. Oya, kubivuga gutyo se nicyo? Ngombwa ki? Ntabwo aricyo bivuze. Ele. Yeah. Temamo uteremo iteke. Ntabwo aricyo bivuze. Oh, twatangiranye ikiganiro na Orupa, ubona rwose hari akantu kakirimo, ariko urabona ko kari gatangiye kuvamo, cyane ko natwe turimo kwegereza ku musozo w'ikiganiro, tunamushimira kuba twaganiriye. Orupa, ni igiki ukoresha? Kuko urabona guhera ku mavi yawe, ku matako rwose birasa, ariko abandi bakobwa usanga ku mavi ari umukara hehe, ibintu byarabaye ibibazo. Nireba ngo ukoresha kijyanye no kuba umubiri wawe wose ukimeze neza, nta bintu byagiye bizaho by'amabara, nta kahe gukoresha ushobora kwibira ibanga abakobwa bagenzi bawe? Njyewe ikintu nkoresha, hari igihe usanga nk'abo bantu bafite nk'amabara Cyangwa sha nawe wisiga amasohoro y'umugabo, ko ngo bayisiga udusohoro byose nagiye mbimenya. Buriya asetse iki? Asetse None ibyo se atazi. Nyine ngenda amasohoro ndayazi, kwisiga ndabizi. Urumva Ntabwo ko ari ibintu bitandukanye. Rekeraho, amasohoro arayazi, kwisiga arabizi, bivuze ngo no kuba yayisiga. Ntabirenze, ariko ntabwo ari byo nkoresha. Uransubirije aho ngaho. Wa mukobwa, ubwiza bwe, nyamuneka nawe mujye mwisiga amasohoro y'abagabo banyu, mugiye muyisiga mubashe kugira ubwiza ngubwe. Orupa, We, ngaho nanjye mbaza ikibazo. Igihe Dore nagucokoje bya danger, nanjye gira ikintu mbaza, ndakwihaye. Njyewe ikibazo nakubaza, Nyegera Wenda. micro. Ikibazo nakubaza, Yego. uri umuntu w'umugabo, sibyo? Ndacyari umusore. Ariko byanze bikunze Ndacyari umusore, sindi umugabo. Utanyitira Byanze isoko. bikunze, byanze bikunze wabonanye, aho ugeze aha, wabonanye n'abakobwa benshi, baba ari bangahe? Baba ari bangahe? Yeah. Mu mubare, nta bindi nkubajije. Nyine twabonanye Mu mu buhe buryo? Kuko nk'ubu uri umukobwa, Mwaryamanye. turi mu kiganiro umukobwa, hari abandi twaganiriye kuri uyu munsi bagera muri bane. Kuki urimo kumbaza abakobwa? Mwaryamanye. Twaryamanye? Yeah. Bashiki banjye Abo twararyamanye. warongoye mbese muri make. Eh? Abo warongoye. Abo narongoye? Yego. Harongora umuntu wagiye mu murenge akamanika? Ariko oya, wibica ku ruhande, tuvuge amazi aho mwasambanye, ugafata igitsina cyawe ukagishyira mu cy'undi mukobwa. Eh, nayo ugiye kumaza bimwe by'isamba abakecuru ese? Yego. Okay, bantu mudukurikiye rero, nyine ngo n'umukiranutsi bwira acumuye karindwi. Oya, uravugisha ukuri. Yego. Mvugisha ukuri. Yego. Tonde mbare. Bara, nta kibazo. Sibyo? Ndakurindira. Tonde, oya, reka mbare, ndavugisha ukuri. Yego. Oya, uretse nimushyire Ah, birasaba équation. Mumumpere Uri ari no matemati. kubara. Oya, kuko nko muri 2019 karama watuma mva mu kiganiro. Reka banze ntibongeye gusubizaho kamera, ndamubwiza ukuri, muri 2019 Yabaza intoki eshanu. Muri 2019, ngaho reka nyine mbivuge byose. Umva se kandi, akubundi ni nanjye byikururije. Muri 2019 mu kwezi kwa 7 hari abakobwa bansuye mu Bangahe? cyumweru kimwe barengaga 12. Ngaha, yego. Ntabo bonyine. Umunsi umwe se? Nyine ku munsi nakiraga batatu. Noneho uza uvuna ibintu ni wane. Kuva navuka naryamanye n'abakobwa 12. 12, he? Mbese ubwo ndabeshye, Imana? No, aho se. Kugira ngo ubwire ngo ni batanu, nkubwire ngo ni umunani. Ngewe nkubwije ukuri, kuva navuka naryamanye n'abakobwa 12. Urakoze Gusa kabisa. bandyohereje ni batatu. Abakubihirije ni icyenda. Nuko. Ese umuntu ashobora kubihiriza undi gute? Umuntu ashobora kubihiriza undi gute, cyangwa oya, ashobora kubihiriza undi gute? Yego. Bivuze ngo buriya Ari nko muri chat. ikintu nabibonye Cyangwa wamurongораga ari nko kuri chat cyangwa ari gusoma ikinyamakuru? Oya, ikintu nabibonyeho, twarabanje tubanza dukora ikintu bita embrace. Buriya harimo ukuntu ushobora kuryamana n'umukobwa ukabona yabaye nk'igipupe, cyangwa ukabona araryamye yanze kukurekura amaguru. Yanze gushyira ukuguru hariya ku buriri. Ariko hari n'uwo usanga ukuguru kumwe yagushyize rwamara, ukundi kwa kabiri Yakujyanye. Sejemu, umugabo akinjira agera kuri mereza. Cyakoze unkoreye umunsi, ntabwo nubuze. Bantu mudukurikiye, nagira ngo mushiki wacu abashe kwishima. Ntanamubeshyaga, kuva navuka abakobwa naryamanye nabo ni batatu. Niko kuri kwanjye, niko nagira turyoshya ikiganiro. Yego, urakoze cyane kumbeshya. Ariko sha, ufite imoko, nubwo wambeshye ngo warabyaye ntabwo bishoboka, kuko n'ubu ngubu muri ako gapira urabona ko imoko yahagaze ukuntu. Cyangwa ibyo tuvuze uhise ubishaka, ngo abakobwa iyo bahise bashyukwa ngo imoko irahagarara, nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Sha, nanjye niko mbyumva, ariko njyewe urareba mbese mbishatse najya mu gikari nta kibazo, ariko niko mbyumva, ariko ntabwo ndakora experience ngo ndebe. Ariko urumva yashyutswemo gake? Buriya ntabwo. Ntiwahise aseka, yashyutswe. Nta na gake. Reka tugushimire we twatangiranye ikiganiro tukaba tugijyanyije ku musozo. Njye mwari muri kumwe ni MC Seti. Nizere ko tuzabana mu biganiro bikurikira bitaha. Uyu ni Umutako TV. Wibuke gukora subscribe, like, comment and share. Twari turi kumwe n'umufille-mère, ariko uko biri kose ntiwanabyemera, ngira ngo ikibero urakibona, ibere uraribona. Ariko Mana we, zatuma abakiriya banyanga kubera akavuyo. Ubwo uzi akantu yagiye kuvuga ngo ngufashe umuriro wabuze nkahera ku ibere ryonka. Bitwaye iki siko abandi baryoha? Ntucikwe n'amakuru y'ibyamamare, ubuzima bwa buri munsi busanzwe, utuntu n'utundi hirya hino muri karitsiye, impano z'abana bakiri bato. Reka dushimire team twabanye ku buhanga bw'ibyuma. Nizeye ko turaza kubonana mu biganiro bitanga. Sezera basi abadukurikiye. Mwah. Ah, gira gutya. Ah. Aya basi. Yakoze. Audio.